igice ni umutima umutima rero uratera niwa ngo uyu mutima ubasha gukomeza bwa bwonko ibyo byagize gute bwatekereje nuba rero uyu mutima ushobora uyu mutima wahagaze nubwonko niyo mpamvu umugabo washatse iyo umugore bibaye nabi apfa nabi burya aba yarapfuye kwe cyuko ananirwa usanga njoro kuza gusaga adagishobora no kwiyogosha no kwiyogoshesha ntashobora no kurya ntagira harara kwe cyuko wa mutima wahagaze iyo uhagaze rero ubwonko ntago bukora neza uyu muntu ni umugabo yaremye niyo mpamvu yitwa umuntu yego sibyo niyo mpamvu yitwa iki umuntu imuha igihe cyose umugabo atazamenya ko umugabo yitwa umuntu azakora amakosa ahure niba ari bahinduranya itegeko rikazi rikabwira ngo umugore winjiza niwe mutwara ufite ikintu hari nk'igihe ujya kumva kuva nk'umuntu w'umugabo cyangwa umusaza ngo jye se umugore ngo afite amafaranga ngo kwitwa umutware ngo bimariye iki tekereza byonyine ntabwo wujuje ibi kubera ko nubwo yaba afite amafaranga wo ntayo ufite uzibwira yuko witwa akwita umutware azari kwita kabiri gatatu ariko azavunika hanyuma uzashaka icyubahiro imana yakuremanyemo uko cyaba kingana kose ushaka uko wamera kose kiri muri wowe ndani uzashaka ko cyiza rero bidakunda kandi wagushije ubutware bwawe niyo mpamvu muri fiyansayi ugomba kwereka uwo mufiyansanya ukamwereka uwo uri we kuruta kumubeshya nko kubeshya umwana ngo uzamugurira indege kandi ntayo umwereka uwo uri we ugurita ubundeba sinkunda gusohoka uko ndeba sinkunda kwambara amapantaro ameze gutya ubundeba sinkunda umugore umeze gutya noneho nagera we kumubeshya kumukunda wese nugera mu rugo nubwo uti yo nkunda po yawe nkunda wagiye muri saro hama nugera mu rugo ntubu kimujyana muri saro wibuke kumurambagiza wamujyanaga muri saro agasokoresha buri kwendi makeup buri kwendi buri kintu cyose mukagendana none umugeje kandi ubwo rimwe ukishyura cyangwa se nawe akiyishyurira noneho none umumenyereje no kumwishyurira kandi uramwishyurira ahongeye no kwatinda ugende batereho inzara ureba agakanzu keza bakakugurira hanyuma umugejeje mu rugo dore intandaro umugeje mu rugo wagira ngo ni televiziyo uzanye uyomeka ku rukuta ushyiramo isumari avuga ati ntukavaho nyuma rero hagati y'abashakanye umwe yasohotse akamena amabanga muwamurushenye nibwo ubushenye urugo ni ukuvuga ngo ubundi urugo amakimbirane y'abashakanye bw'ubwabo ntibakwiye kwicara bakayakemura kuko ni n'ikintu akenshi tujya twigisha abakobwa bagiye gushaka tukabigisha uko bazita ku bagabo ariko akandakakubwiye uza akamwirira kandi uzantumikira ndabizi tubona abakobwa tubigisha bagiye gushaka ari naho bavuga ngo babigisha inyisho zitari nziza hanyuma duke no kubona abasore nabo bagiye gushaka bigishwe kubaha umugore uko umugabo yitwara uko azatandukana n'inshuti uko agomba kugenda iki kintu n'uzakimumbwirira azakibwira bano bagabo bakora ibiterane by'abashakanye ba Desire ba Ntuza basenga abo bose izi nyigisho bazazigisha kuko yigishije ku bagabo yigisha ku ntege nke z'abagabo niyigisha ku ntege nke z'abagabo kuko abagore benshi babashinja ko twebwe iyo ugiye kubwiriza ahantu mu rusengero barakubwira ngo twigishirize abagore barasuzugura ntibubaha ariko dukeneye batwigishirize abagabo nabo uko baha agaciro umugore ese umugore abwirwa ati umugore ni nyampinga ni mutima w'urugo ese uyu mugore uramuganiriza iki nabo bige kuganiriza wa mugore kuko ko utaganiriza umugore wawe kuki bazi kujya kuganiriza hanze yego kuki abo hanze bababwira neza ntibaze babwire n'abagore bo mu rusengero neza kuko twe tuje turigisha nintangira kwigisha abagabo uko babwira abagore bazanyitira indi zina ariko reka njyewe mparirwe duhugure abagore reka twige kwihangana twige no kuganduka duce bugufi tube ba mutima w'urugo ariko
Pastor Rutayisire nawe azatuganirize ku nshinga y'abagabo. Yes, reka mbifurize ibihe byiza, mwifurize ishya n'ihirwe wowe ufunguye ino video none ahangaha bari mu Rwanda, bari hanze y'u Rwanda, reka mbifurize kugubwa neza cyane, utameze neza waratangiye umwaka utari mu bihe byiza, ihangana ariko usenge ntago ari kuzawusoza, niko mbyizeye ibintu bizaba byarahindutse. Kuri screen zacu tugiye kuganira na Pastor Fanny, tugiye kuganira ngira ngo uko mubireba nawe yatangiye umwaka neza. Pastor, mumeze neza? Turashimye Imana. Murakomeye? Abona umwaka mwana utangiye neza rwose. Nta kibazo. Yatangiye ari bibi ariko bimaze kuba byiza. Yatangiye ari bibi? Gute? Ya, twatangiye turwaye, turi mu bitaro. Ya. Ntabwo twaheranywe n'ibibazo. Yego. Bisaba cyane. Umuhungu yarakize. Yarakize ntuzi se. Ubu yagiye ku ishuri. Yagiye ku ishuri. He, yagiye amaze konka. Wagira ngo wari ubizi. Abaje yambara afata baga biragaruka asoma aragenda. Si amashuri y'ubu rwose, abana ni ukwiga banonka. Bariga bonka. Ariko burya umwana wonse neza aranakomera kandi mu ishuri. Uzi ko yabaye uwa kabiri ariko? Nyuma yuko yabitsinze. Yarabitsinze. Konka neza, kwiga hakiri kare. Twagiye tugira ibyago bakatujyana mu ishuri turi abasaza. Ni weza ukiri muto yose. Umwana wize neza rega arangiza secondaire niba afite 17 ans, 16 ans gutyo. Kanjye nayo irangije ifite 20 ans. Ubu ufite ingahe? Ubu ufite ingahe? Ahatse nka zabikubwira se nanyiza ni bese. Nize kubivuza aha ngaha nawe ari kubivugira ni bibi. Turajyana ni bese. Ari bese se ni iki? Ni uyabayo. Wo waramutse uri muzima nawe yabayo. Si keke twatuma bara bari inyuma minota ingahe hano hivyo kayiza. Urukumva narangije secondaire 2016. Kandi nashanyije narangije ufite 20. None turi 2024. Nakuze da. Nakuze nashaje. Oke nagushaje ariko urakuze. Kuko nturajya no mu kigi ntago urajya mu kiciro cy'igikwerere. Ariko urakuze. Yego. Niko gahunda zaba zimeze. Ubu ngubu utangiye gutekereza kandi neza kandi wibwira neza kandi usevinga utari kudasesagura kuko hari imishinga ufite ushaka kugira ngo isohore. Hari iki cyiciro umuntu ageramo, hari icyiciro cy'umwana cyo gusesagura, ariko hari icyiciro cyo gutekereza ukavuga uti ndateganye kugira ngo ubyegeranye. None wamara kubyegeranya rero akabigereho noneho cyo kuzuza kugufasha gukontorora bya bintu mukabibanamo neza atangira no gutekereza gisaza. Yego. Hari umupapa w'inshuti yanjye kwezi kujyana ahantu none nyine twari twajya ahantu nyine turafata fanta n'ibindi ariko ataruka abuze amafaranga menye ngo yarageraga ndebe. Hanyuma rero haza kuzamo indi kesi y'umuntu twari twapanze umudamu wadusanga aho hantu kumva nabwo nagombaga kwishyura mpita mvuga ni nkoresheje amafaranga menshi ntayo napanze. Aravuga ngo ubu buryo rero uburyo bubayo ngo buzagufasha ngo kubera yuko nugera mu rugo uzajya wegisipegitinga ko wari gukoresha 200 ku kwezi yo kurya abe 400 tutaraciye muri ibi ntago wazihanganira ibizaba mu rugo. Yego ariko cyane ariko hari n'abantu usanga kenshi yumva we yabaho nkawe none akumva yasevinga agasevinga we ku giti cye ntatekereze ko hari umuntu uzaza kurya. Nk'ubu twebwe dufite umuryango usanga twebwe turi abakozi baboturera b'abana bacu bivuga ngo ayo ukoreye uri bwishyure minerivare mwana uri buhahe urahawe ugahawe ukabazwa ikintu cyose uko abahari bashinzwe kuyarya kandi we ntuyarye. Niyo mpamvu rero ikigero ugezemo ari ikigero cyo kugira ngo ubike ubikire abazabirya hahandi uzabaho ari bo barya wowe urya nawe ariko udashubije ariko ndya nabi oya kereka nushaka nabi icyo gihe uzaba uteganyirizwa kurya nabi mvuze surabizi urabona ubwo ushobora kutigura n'umwambaro icyo gihe uzaba ucyakubwira nshobora kugenda nkagura ipantaro y'ibihumbi 20 nashakaga 50 kubera imibare urukumva nzaba nambaye nabi ariko nambaye
wambaye icyo giye babyita guhisha isoni gambura eh ariko ubundi nanone bwa kwambara neza kwiza kwiza nuko umuryango wawe umeze neza exactly wacyumvise nange niko mbyemeye rero niyo myaka tujye turo tuganira ikici rugezemo nuhuwa ngo gitandukwe nura muntu uri inyuma ya kamera tureba kubera kuriya akeneye kugurirwa buri kintu cyose icyo muhaye nibyo araza kuvuga ati yandika bangu iki ariko wowe ntago ukwiriye kuhabwa ukwiye guhaguruka ugakora none bya bindi wegeranya nibyo uvunika n'uwo mwenda urawugura n'icyo ariko uriga nanone kugura utari wamesha ariko nabwo ugomba kwiha ukigigeza uti cyuri umusore none cyagihe uzabumaze gushaka nuwango bya bindi wakoreye baba nibazaza babifata ariko arabadukurikira ashobora kuvuga ngo ushatse kuvuga ko tuzatunga abantu bakajya baza batwara ibyacu twebwe batiriza oya ahubwo kiki bibiri ivuga ngo abari babiri bahinduka umwe nuko wa muntu uvuga ngo umugore ni umutima umugabo ni umutwe umutwe ubaho ubwonko ukabaho amaso ugahumurirwa ukavuga ukabaho amatwi yumva ukabaho ubwanwa werekana ko uyu mutwe ushoboye ukuze sibyo none umugore agira igice cyo hepfo igice ni umutima umutima rero uratera niwa ngo uyu mutima ubasha gukomeza bwa bwonko ibyo byagize gute bwatekereje niwa rero uyu mutima ushobora uyu mutima wahagaze n'ubwonko niyo mpamvu umugabo washatse iyo umugore bibaye nabi apfa nabi burya aba yarapfuye kwece uko ananirwa usanga njo kuza gusaga atagishobora no kwiyogoshesha ntashobora no kurya ntagira aharara kwece uko wa mutima wahagaze iyo uhagaze rero ubwonko ntago bukora neza ariko burya umutima w'igitera hari igihe urugo ruba rukifite umutima iki kigatuza gikora ubuta nicyo tujye kandi basamva Ruberi no munsi mfite ubuze kuri mise mishurirwamo tekereza turi kwa muganga umuntu ararwaye baro baramutera ahantu hose yagagaye muri koma umutwe ntutegeza uratekereza oya sibye kureba ariko ntavuga ntiyumva ntarebe cyane ariko umutima utaracikana yego abakiri muzi ntibashobora kumuvuga ngo yapfuye umutima uki ugitera amarere yamaze gupfa yashizemo wa mutima wahagaze baravuga ngo mujyane rusororo yitabye imana uyu mutima rero uyu mutima wubahwe niwo tujye navuga ngo tujye guhandoringa kugira ngo ukomere kuko uyu wica byishe birashobora ko umutwe warwara ariko umutima ugitera ibibazo uyu mutima ugomba kubyihanganira sibyo ukugira ngo rero rwango iyo umutima wacomotsemo ukagenda urugoro rwapfuye barashyingura amarira mu rugo n'abana n'abana bagahita babaho niyo muri aho rero niho noneho wa muryango ukurira babana uratekereza ukazana ukajya kure ukazana wa wundi akabiyobora neza akabirinda neza wa mwana agakina ku mbuga akishima akarya agahaga yarangiza akanamena amata wanjye nijoro yarayafashe amata aramena akuramo umupira we arakoropesha kandi ubwo ikarito tuyiguze 9500 y'amata ibyo ntago bimureba ntago bimureba ikibazo cyaba icyuko harayanywa ntihagire ameneka icyo nicyo cyaba ari ikibazo ariko kubera harayanywa akagira n'ayamena icyo ni igisubizo kuri we cyane rwose yego no mu mwaka rero bakurikira channel ya Baraka TV nifuje ko hazaba hashtag igira iti insinzi mubashakanye yego insinzi murushako cyangwa se insinzi kubashakanye ibiyihe ivahe ituruka kuki iyo hashtag rero iraza gukura muri uno mwaka ive kuri Baraka TV nagere ku bantu benshi batuye mu iki gihugu yego iyo hashtag hari ijambo nshaka kugira ngo tubanze tubigendereho na mbere Imana irema urugo sibyo ubwo ni ukuvuga turareba urufunguzo
b'insinzi turarugeraho yego reka tubone turebe intego uburyo imana yaremye umuntu nitufatije ndashaka kubashura iki gice cya mbere itangiriro ku murongo wa 26 ye n'uwa 27 yego haravuga ngo imana iravuga iti turemo umuntu turemo iki kuko abantu benshi ari igihe tutanasobanukirwa tukazana ibyanditswe byinshi tubwiriza ku gace gace ariko nidukora ijambo rimwe turarisesengura turemo iki umuntu ese uyu muntu ninde waremwe agira ishusho yacu ase natwe atware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose uyu muntu wabanje kuremwa kandi agahabwa amabwiriza yo kuyobora ibi ni umugabo yego wenda turaza kugirana kutabyumva kimwe n'abantu bavuga ngo turi mu buringanire ariko nawe reka tugendere mu bibiliya kuko niyo mpamagarirwa kubwiriza yego nituba mu gihe cyo tutagendeye kuko twe ibyumviro byacu tukagendera ikintego y'Imana kuko twe turi mu mugambi w'Imana iyo turi mu mugambi w'Imana hari icyo ibwayo yari yageneye gukora ku muntu turemo umuntu ase natwe atware ategeke uyu muntu ni umugabo yaremye niyo mpamvu yitwa umuntu yego sibyo niyo mpamvu yitwa iki umuntu imuha igihe cyose umugabo atazamenya ko umugabo yitwa umuntu azakora amakosa ariko nanone igihe umugabo atazamenya yuko yaremwe nabwo azakora kuko hari uko kumva Imana yaremye umuntu aho tugiye turaza kuhagera Ruberi ko turaza kureba inshingano cya mbere inshingano y'uyu muntu icyo agomba yego sibyo ariko turajya kureba inshingano y'uyu muntu tumaze kubona urubavu rwe rwa kabiri ruza tubonye ko uyu muntu araremwe ahawe amabwiriza ahangaha niho ingo ziho zipfira wa muntu arijya abona urubavu yarangiza akirengagiza inshingano aha hantu yahawe amategeko avuga ngo atware ategeke n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose yego yahawe gutwara iki isi yose umuntu kandi mu ishusho y'iki y'Imana ivuga ngo Imana ni ingabo yatubwiye ngo se natwe yego sibyo atware ategeke kandi muremba mu ishusho yayo kandi iyo umuntu ashatse kwitirwa ikintu kizakora yitwa umugabo kandi Imana ikora ibintu byiza ni ingabo yego twagiye kugitaba ingore oya tuzagera icyo gihe mwihangane mwana atangiye kuvana uburenganzira bw'abakobwa ngana kuriya n'ibibazo bigiye gupfira sibyo niyo mpamvu abantu ba mbere bashakanaga babanaga papa na mama barubahanaga bigatuma papa azi uburenganzira bwe na mama akamenya aho agarukira bigatuma ingo zirama yego uyu muntu rero ahawe uburenganzira ahawe n'amabwiriza afite ibyo ahawe agiye kuyobora ariko hari ibyo nanone akeneye ku murongo wa 27 akaba ngo Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye yego aka kandi rero nabwo njye ugasobanura uko niko yaba remye twatangiye tuvuga ijambo rwa bamwe babonaga twazimizaga ariko rya mbwira Albert nka ubwira ni igihe ugezemo bambwira uti nanjye mfite imyaka 20 umwana w'imyaka 20 abatangiye gutekereza kuze afite n'ubwanwa sibyo butangiye gukomera atangiye kuniga ijwi rimenyerewe atagihuhuma atangiye kugira ibintu igituza gitangiye gukomera sibyo kitagidigadiga ariko abo bari n'abatagira ibituza bikomeye da barinda kubyongereza ibyuma nabyo ni ikibazo ariko nyine se kuba ry'isose ni ibinyobwa twagiye uko ni kwa baremye umugabo n'umugore uyu muntu iki gice kuri umurongo wa 27 izanyemo ko ariko yamuremye umugabo n'umugore bivuga ngo uyu muntu aremwa
yaremanwe n'umugore niyo mpamvu udatandukanye umugore n'umugabo yamuremanye umugore bari batandukana ntago baremanwe oya reka ibyo ntubinzanemo katwigendere ku muntu yego ibyo bizagira igihe cyabyo sibyo twa si ijambo ryo batatu dusoma yego twabonye ko imana yaremye uyu muntu ariko urakabona ngo imana iremye umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko abaremye ya myaka uko umugabo agenda akura sibyo nubwo yabavutse uwo munsi ni umugabo ari umuhungu uko agenda akura ni nako rwa rubavu rw'umugore rugenda rushaka gusohoka ngo rujye ahagaragara yego niyo mpamvu muri bwa bukure bw'umusore nta kintu nta muntu umuhatira gushaka buryo wabahatira gushaka nafite ikibazo ntiyuzura narwaye ariko umuntu muzima utekereza uko agenda akura hari ingingo z'ibitekerezo zikura zishaka wa mugore niyo mpamvu utera intambwe ukajya ika ibunaka ukareba umukobwa ukavuga uti atandukanye nabo ngendana nabo atandukanye nabo nicarana nabo atandukanye nabo twiganye ariko uwo muntu baravuga ngo si uriya mukobwa uramukundira iki ariko ntago babizi rya gufuka waremanywe ririho rirasohokamo ntawe uri hata sibyo ntawe uri hata buriya ikinyugunyugu kiva ikinyabwoba ryo kiva mu kinyugunyugu cyangwa ikinyugunyugu kiva mu kinyabwoba aha iyo ugikuruye uracyica sibyo ariko iyo cyikuramo kiba kibabaye abyumvise kiba kibabaye nubwo uyu musore uko agenda akura niko akura urubavu rwe rukura ngo kuko niko abaremanye bivuga ngo yaremanywe urubavu rw'umugore niko agenda ahura na rwa rubavu bamara ko bakabumwe ariyo mpamvu bibiliya ivuga ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata ntabwo bavuga ngo nicyo gituma mureke abariho babizanye ngo nicyo gituma umugore azasiga se na nyina nta mugore usiga iwabo umugabo asiga iwabo akajya kure mu muryango umugore iteka ahora ari mu rugo ako wagasobanukiwe ndagasobanukiwe nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata kuko Adamu agikurwa urubavu yavuze ngo aka nakara ko mu mara yanjye nakagufwa ko mu magufwa yanjye sibyo bivuga ngo niba arakara ni igufwa iyo igufwa rivuyemo uramugara iyo urura ruvuyemo uramugara niyo mpamvu umugabo apfushije umugore aba yitwa impfakare umugore yapfushije umugabo yitwa umupfakazi urumva kuko yabuze umutwe wacyumvise nubwo rero urubavu rumaze kuvamo Adamu we yise umugore w'izina amwita Eva kuko akuwe mu rubavu azitwa umugore kuko akuwe mu rubavu aha rero niho tugomba kumenya ese uyu musore uriho ubyara urubavu abyaye uruhe rubavu kuko hari igihe utabyara urubavu rwa Eva ukabyara urubavu rwa diporome urubavu rw'amashuri yize urubavu rwa konti afite rw'ukwasa n'uko ateye urwo rubavu rero rw'uko ateye rurashira sibyo aha rero niho Adamu yamaze kubona umugore abonye ikintu cyiza kuko biravuga ngo ubonye umugore ababonye ikintu cyiza Bibiliya imbwira ko Isaka ngo akimara kubona Rebeka ngo afashe Rebeka amujyana mu ihema rya nyina Sara ngo aramurongora amumara umubabaro nyina wa nyina Sara yari yarapfuye ese uyu munsi umugobwa uri ushaka aje kumara umubabaro cyangwa aje kukongeraho uwundi kuko uyu mugabo agomba kuba yujuje ibi bintu atware ategeke nadashobora gutwara ngo ategeke uyu munsi abakobwa rero babatwara bakabategeka ntabwo uba ukiri umugabo babaye iki uri umugabo mu izina ariko udafite ubutware bwo gutegeka
uri umugabo kuko ntabwo Imana yakuremye ariko atari umugabo ukwiye ku nyine yatubwiye ko yamuremye mu ishusho nta kindi aricyo ni umuntu ngo ayobore izi nyamaswa ariko pastor hari umuntu uvuga uti cyewe umugabo akimara kundongora nabaye nitunge mbese mfite umugabo andongora nitunge abandi nabo bakagira bati muri bwa butware umugabo agomba niba mugore ufite n'amafaranga taha uvuye mu kazi uhereza umugabo amafaranga ati kuko umugabo ubaho nta mafaranga ati biragatsindwa bamuhereza yatakoreye kugira ngo cya kibaro cy'umugabo kigumeho oya bo sinemeranya nabo oya rube ntago nemeranya nabo kubera iki bibiliya itubwiye ngo atware ategeke yego arategeka se iki kandi uzana amafaranga akayatwara kanayategeka arategeka se yakuye yavuye he n'umugore wayakoreye nuse wakoze warushye ibyuya n'indi ni umugore yego aho rero niba baro bahinduranya itegeko rikazi rikabwira ngo umugore winjiza niwe mutwara ufite ikintu hari n'igihe ujya kuva nk'umuntu w'umugabo cyangwa umusaza ngo jye se umugore aba afite amafaranga ngo kwitwa umutware ngo bimariye iki tekereza byonyine ntabwo wujuje ibi kubera ko nubwo yaba afite amafaranga ntayo ufite uzibwira yuko witwa akwita umutware azari kwita kabiri gatatu ariko azavunika hanyuma uzashaka icyubahiro Imana yakuremanyemo uko cyaba kingana kose ushaka uko wamera kose kiri muri wowe ndani uzashaka ko cyiza rero bidakunda kandi wagurishije ubutware bwawe wagurishije ubutware kutabukwiye uyu mugore afite imbaraga zo kuyobora ibigo sibyo abagore dufite imbaraga zo kuba abasirikare dufite imbaraga zo kuba abapolisi dufite imbaraga zo kuba abadiregiteri dufite imbaraga zo kuyobora kuko tujya mu ishuri tukiga tukaringanira amasomo wiga ndayatsinda nawe urayatsinda igikwa buriya nacyurira kuko ufite imbaraga ariko imbaraga Imana yavuze z'ubutware bwo mu rugo nta mugore uyobora urugo umugabo ahari naruyobora uzajya hasi none ku murenge we bavuze ngo urugo rwanyu ruziturema uruyobora cyanditse mu mategeko mu gazeti ya leta bibiliya ivuga nako buri amategeko yagiriweho ibigande nabyo urabizi impamvu aya mategeko ariho ni uko babona nta kindi babakorera muzitoremo niyo mpamvu iyo munaniranywe muza mukabwira ngo bimeze bite ati hananiwe uwemera kuba kungiriza undi akavuga ati murashaho tubakore ikintu mudutandukanye zana igipapuro mwuzuze uzane umwavoka ntibisobanutse se niyo mpamvu rero twe tubasezeranya twe nta rupapuro dufite tubuzurisha ahubwo dusaba ko uyu mugabo ashobora kuba ashoboye kuyobora urugo rwe kandi akagaragaza ubwenge imbere y'umugore kugira ngo adasuzugurwa cyangwa se amasengesho atagirwaho inkomyi n'abana ye ntabasharirire uyu muntu niba adashoboye kuyobora n'akazi ka leta ariyo kazamunanira wabyumvise uyu azashaka kurya ruswa kugira ngo ashake indi nshoreke kuko hariya hamunaniye kandi arashaka aho agenda arara iminsi ibiri atahe ntibamenye ingeso ze ahazarya ruswa kugira ngo ajyane utwana muri hoteli kubera iki nitwo akeneye yananiwe yanshingano yo mu rugo azandika misiyo zitabaho kubera iki kuko yamunaniye kuyobora iki ni ukuba rero ngo yubashije kuyobora urugo niki gituma mu midugudu tugira inyangamugayo ziba zarize se inyangamugayo ziba zarize oya abenshi hari igihe baba batarize ariko kuko ayoboye neza urugo rwe umugore wamwita umutware kandi umugore akamwita umufasha mwiza akamenya intege nke z'umugore aho ziri akamenya abana be uko bameze akabwira abana ati bana ntacyo dufite ariko nubwo ari ibishyimbo mubirye akagera akica agakwava akaza agatwaye atya akavuga ati mugasangire kandi bakagasangira mama w'abana agakura akaguru akagashyira hirya ati nubwo murya ubusa mwibuke se wagiye kubishaka akagaruka akabwira umugore ati abana bagire gutya ariko babeho akubaha wa mugore umugore azubaha wa mugabo kuko inshingano yarayifite iki gihe rero iyo umuryango usohoka abana bishimye bambaye umwenda umwe umugore anyuzwe n'umugabo anyuzwe tubabonamo inyangamugayo ariko iyi nyangamugayo ikennye ituranye n'umukire ufite amafaranga ufite ibipangu
afite abana be bankurumagi nabwo yirwa mucoreke n'umugore nawe yirwa yirukaryo ati ni buce naye ndacanga uwo ngo ntabe yitwa inyangamugayo kandi yitwara inyangamugayo rero nuko uyu muntu yubahiriza amahame yishingano ye intambara na divorce ziri mu miryango ziva ku mikurire y'abantu ko bakuze babone wabo hanyuma none agakura yakura abonetse ntacyo nigeze yitaho mu rugo nawe ntacyo azakora kuko abyonka mu maraso ariko uyu mugabo yitaye ku nshingano ye yo kuyobora nta mugore wasuzugura umugabo udafite amafaranga kandi yahagurutse akajya gushakisha akabura ariko biragatsindwa kuba wiriwe wiruka ukazana wa wundi akajya kuyakoresha uko abyumva akanagutegekeramo akayagukora burya abagabo bakera yarubakaga yagiraga inka akagira ibigega umugore agahinga n'abaja akanahinga pe umugabo akaba ari aho ariko umugore akubera wa mugabo ko yavunitse ashaka bya bintu ariko uyu munsi tugiye umukobwa ukamuzana mu rugo ngo ufite umutungo uwo mutungo ngo jye urashaka tuzagabana umutungo kumbi nawe ni wowe wibye sibyo nawe warawibye uwo rero wibye kuko ntiwawuruhiye urawusesagura ko ubashije kumenya umutungo hanyuma no kutagira ikiganiro cyo kugana cy'abashakanye nacyo cica uyu muryango sinziba ngushubije nk'uko ubishaka bari ko mbishaka zaba ari ibindi bindi ariko nibyo ibiriho biraza ibiriho biraza iyo bari ko mbishaka byaba ari ibindi bindi rwose ariko umuntu akibaza nkuko nabivuze ubundi akenshi kino kiganiro hari igihe bitewe n'ibiganiro dukora uvuga utari ko se ubundi sosiyete zajya yibuka ko nayikoreye iki mu bintu byose bihari umuntu arwana nabyo buno buzima turi kurwana bwo nta kintu umuntu yakora akarokora ubuzima bw'umuntu bino kino kiganiro ngipanga ariko nagiteguye kera mbona nta buryo bwacyo bivuga ngo insinzi cyangwa se urufunguzo rw'insinzi mu bashakanye ni iyihe turaza kugenda tuganiraho ariko nifuza cyane ko namwe nimudukundira tuzagirana ikiganiro icyarimwe n'umuryango wanyu ubwo mvuze umuryango ni umutware nabyo birafasha cyane kuko nagiteguriye amakuple nuko mvuze ngo reka nyitangize imbere ya pasiteri umushumba agiha umugisha yego ariko bizaba byiza tunaganiriye na couple yanyu muha pasiteri izi sano n'umunota iyo umuntu avuze ngo urufunguzo rw'insinzi mu bashakanye ariko tukaba tugifite umugore utumva ibintu nk'uko wabyumvise tukaba dufite umugabo utumva ibintu nk'uko wabyumvise ubwo ndavuga wa mugore ushobora guteka ingova bitewe n'umugabo we akaba yafata ubuyobozi mu rugo byatewe n'umugore n'umugabo kuba turi umugabo ndabona n'ubundi araha nibaringa reka nifatire inshingano zo mu rugo umugabo nawe akagira ibyo ateshukaho bitewe n'umugore afite wa mutima ntabwo uri gukora neza urufunguzo rw'insinzi mu rushako rwe ruzaba uruhe kandi uwo bashakanye yamunanije ubwo ntushobora kumubwira uti nimba bino bintu uri kubibona mu rugo bimeze bityo rusohokwemo rwose ya urakoze Albert umbajije ibintu byiza ndaguha ifunguzo ebyiri ariko nukurikira neza urasanga bikubiye muri rumwe uvuga ngo ubaka neza kandi ntusenye ntagiye na kimwe nshobora kuba nahagara no kuri kamera nkabwira umuntu ngo nave mu rugo kubera ko icya mbere intego yawe yo kujya kubaka wowe uyizi mwicara mukemeranya nimwe muzi uko mwabipanze ni nayo mpamvu akenshi bigorana ko jyewe nzashyigikira uwashenye cyangwa ushaka gusenya kuko umushinga niwo winjiyemo nta nubwo agomba kuwunyanduza rero nanjye mfite uko agomba gufata ifunguzo rero urwa mbere ngomba kubanza kuvuga icya mbere ndashobora kubwira abashakanye ko rimwe na rimwe jyewe ndiyibagira jyewe ndikunda jyewe sinshake kumva uwo tubana iyo habayeho kuvuga ngo jyewe jye umugabo wanjye ntanyumva umugabo wanjye mubwira ibi ntabikora umugabo wanjye ntagera kandi kwa runaka iyo ushatse gufata umugabo wawe ukamugeranya n'undi mugabo uba wamaze kukica urufunguzo rwatangiye kuzaho ingese abandi muri rugo babanye neza ye urabibona hanze ariko ntuzi ko babanyemo
ntago umugabo wanje namugereranya n'undi mugabo kumugabo wanje ari hariye mu byiza mu bibi ari hariye n'uwanje imana yanje neye hanyuma iyo umugabo navuze ati umugore wanje nibe nawe wo uri mwiza mwashatse rezo gena shatse nabi ubukozi kosa ayo makimbirane rero yatangiye kuzumwa kareba hari akabona niwe zanga kareba rakoroneza aho ngaho mwamwamaze kuza kwica urugo rwanyu rw'arufunguzo mwamugenda mu rwubakaho ingese butakibasha gufungura yangufuri ari umubano wanyu uyu mubano niwo mushobora gufunga kugira ngo umwanzi atabinjerera dore rero ikibazo kijya kiba hagati y'abashakanye habaho umwuko kwikunda kwikunda ntago bishobora gutuma niyo mpamvu n'amakimbera n'igiye kuba kikuganira umwe arakubwira akakubwira yakuganiriza ukumva runaka mugenzi we ni mubi ariyo mpamvu nkunda kubwira abantu nawe n'ujya gukemuriza izi mpaka z'abashakanye uzirinde kujya inama cyane yakura umutima rwa rugo ikarusenya ukaza mu mubare w'abashobora basenya rwa rugo nukuvuga ngo jyewe n'intega amatwi umugore akambwira ati umugabo wanjye ibi n'ibi akavuga nzumva mbabare kuko aza kubishoboka byose anyereke n'uburyo amuhohotera nanjye mbwe ngo nanjye ari jyewe wabikoreye sinabyihanganira icyo gihe rero nimutega amatwi ndirinda kuzana amarangamutima icyo gihe mwumve hanyuma ntegereje kumenya uriya mugabo nawe uyu mugabo nawe naza arambwira ibibi by'uyu mugore hagati aho rimara gutega amatwi hari ikibazo cy'uko uyu mugore gire adashaka gutsindwa n'umugabo nawe agashaka ntashake gutsindwa bivuga ngo urufunguzo rw'insinzi nuko boroherana koroherana ni ryari ni igihe gye menya ko ndi umunyamakosa nkamenya ko nakoze ikosa kandi mugenzi wanjye ntamfate ngo anjugunye muri pubeli ahubwo yumve yuko nakoze ikosa ariko rwa rukundo yangiriye rushobora kwihangana amakosa yanjye hanyuma nanjye ngafata ya makosa wa mugabo nkayagira yanjye nawe nkamubabarira ni ukuvuga ngo icyo gihe jye ntago ngomba kubona yuko jyewe ari jyewe ariko dufite ikibazo cy'uko umwe aravuga ngo jye sinamubabarira nanjye sinamubabarira aribwo hazavuga ngo umugabo ati umugore wanjye ntabwo anyubaha ntabwo angandukira ntabwo amfata nk'umugabo ndataha ntahaguruka ntantegurira gutya imyenda nditegurira ndemeze gutamfata gutya ese ni iki cyatumye uyu mugore afata umwanzuro wo kutakubaha akagukorera amakosa nta ntandaro nta mvano byaba byaravuyeho umugore mugabo nyine nkunda nta makeya gusa aricyo mbwira abagore imitoma abasore babwira abakobwa bagishakana kuko bagira urukundo rumwe iyo bageze mu rugo ni gake kugira ngo izo mvugo zivugwe niyo mpamvu muri fiyansa igomba kwereka uwo mufiyansanya ukamwereka uwo uri we kuruta kumubeshya nko kubeshya umwana ngo uzamugurira indege kandi ntayo umwereka uwo uri we ugurita ubu ndeba sinkunda gusohoka uku ndeba sinkunda kwambara amapantaro ameze gutya ubu ndeba sinkunda umugore umeze gutya noneho nagera we kumubeshya kumukunda wese nugera mu rugo ubwo uti yo nkunda po yawe nkunda wajye muri saro hama nugera mu rugo ntuba ukimujyana muri saro wibuke kumurambagiza wamujyanaga muri saro agasokoresha buri kwendi mekapu buri kwendi buri kintu cyose mukagendana none umugeje kandi ubwo rimwe ukishyura cyangwa se nawe akishyurira none umumenyereje no kumwishyurira kandi uramwishyurira aho njye no kwatinda ugende batereho inzara ureba agakanzu keza bakakugurire hanyuma umugejeje mu rugo dore intandaro umugejeje mu rugo wagira ngo ni televiziyo uzanye uyomeka ku rukuta ushyiramo isumari uvuga ati ntukavaho yaguha ndashaka ujya muri sale nawe nta mafaranga nifitiye
mbere wayakuraga he nabonyaga akazi ukazi ah mbere kutabimuhaga bikwira aho ahita abona ko utakimukunda nkuko wamukundaga noneho amajwi akamusanga amubwira ngo wowe mugabo ntakigukunda hakazaho n'ibyuririzi bisenya urugo ese kuko yamaze kubona ko repose zaje he mu musatsi yatangiye kubona ko za makeup yishyiragaho zavuyeho yatangiye kubona za nzara zayateragaho zitakiriho ate se kutagikora ibi nibi ariko kuko yabikuye hatari uko ashaka kubikuraho yabikujweho n'ibihe icyo gihe wa wundi nibwo basenya ingo zanyu kubera ko mutabaye iki maso uyu mugabo rero azinjiramo we amujyane muri se k'umutima we uracyashaka makeup akora kumva none iyo mugeje mu rugo rero aho niho ibibazo biza wa wundi nayo kugira ngo amwigarurire azamubwira ko uyu nguyu atamukunda kandi uyu nawe uri kukubwira ko agukunda menya ko nawe hari undi yasize yoroshe bume ngo ibyaha bisenya binasenya n'ingo ni shene ari wa ndi muri Edeni tubona Adamu akoze icyaha Imana ibajije Adamu Adamu ati baza Eva Eva ati baza inzoka uyu aramushinja urukundo ruke undamushinja kutamwubaye kuba rero atakimujyana muri salo icyubahiro cyatangiye njya gute gutakara umugore we habuze ubushobozi bwo kumujyana muri salo se ntiyumve ko ari ubushobozi bwabuze kubera agashaka guhazira n'ibyo ashaka kurusha kumva ikibazo gihari icyo rero nacyo dore ahantu kiri turacyari muri kwa kuri ko muri fiyansaye urani mbona urugo rusenyukira hariya muri fiyansaye babyarabanje niho byahereye ni ukuvuga ngo muri iyo ufashe umukobwa ukamutereta Albert ukamubwira uti igihe mpembwa miliyoni ebyiri cyangwa imwe n'igice kandi ubizi ko hari n'igihe uyabona ari uko warinze gucuruza amabi sibyo ariko ukamubwira n'umubwira uti ubu ngiye gukora ibiganiro by'umuryango nzajya mpembwa 300 azaza azi ko mubonye 300 mubonye 500 mubonye miliyoni azabyakira hariya muri fiyansaye ukamuteguza kwihanganira ibihe byiza n'ibihe bibi ariko hano barabeshyanya ateretesha impanaro na telefoni imodoka yatiye n'amasambu y'iwabo yamara kubimuteretesha yagera hano agashaka kumubwira wa wundi ntago azabyumva ko ntiwamuteguye nicyo impamvu bita fiyansaye njyewe nkunda kurivuga mu kinyarwanda cyiza ngo ni uguteretana iyo umuterese umuteretesha kumwereka wowe ukuri kwawe akakubenga cyangwa akakubenguka iyo aje rero agashaka kutumva uwo muntu aba asanzwe afite muri we irari ry'ibintu ntabwo aba yaraje kubaka wabyumvise aba afite irari ry'ibintu niyo mpamvu rero hagati urufunguzo rw'abashakanye iyo rwatanye kuzaho izo ngeze umwe aricara ati nkeneye ko nagenda nyubahe ariko nawe akeneye ko umukunda yego niyo mpamvu basabwa ko habaho ikiganiro kidafite mbereka kandi iki kiganiro cyabo cyo kuganira kikaba ikiganiro cyo kuganira umwe ataganira ashaka gushinja undi ngo amwemeze ahubwo bakaganira mu rwego rwo kwihanirana sinzi niba byumvikana iyo uganira n'umuntu umwihanira ni ukuvuga ngo ubumwereka ko wowe watsinzwemo intege nke ariko umubabarire kandi ubyibagirwe mutangire bundi bushya ariko iyo muganira umushinja ubumwereka ko afite amakosa ubutaha ukazongera ukavuga ati n'uburongeye n'uburongeye hagati y'abashakanye umunsi umwe aba ari mwiza ejo akaba mubi n'undi akaba mubi ejo akaba mwiza akaba icyo kivuga ngo mbabarira yego hari ibyo narebyeho ariko byo mu byo nakoze ku bushakashatsi muri iki kiganiro ariko byo nzabitangaza n'abashatsi ariko reka mvugeyo gatoya tubanze gutereta tubanze kuzana kugera umugore mu rugo mbere yo kwinjira inbox yo mu buriri yego inbox yo mu buriri tube tuyiretse tube tuyiretse kuko
dore nibiba bipfa bahera mu buriri bakazashaka kujya mu rugo kandi mu buriri baramaze kuhangiza bahangije muri ghetto mu miringoti mu mahoteli oya miringoti naho bajya bagira ibyo bintu se ntabwo nabimbizi ntabwo ndabyumvise ukabimenya eh ukabimenya ndabyumvise gusa pastor mubashakanye imbaraga zo kwikemurira ibibazo hagati yabo ubwo nge nabisize mw'ibyo bintu nabashije kuba nakoraho kuki zikunda kubura kandi abantu benshi uko myumva bitewe n'uwo wagannye ariko hari igihe uko ibibazo biva mu rugo rwanyu bijya kubiba bikemurira ariko birushaho kugenda nabi kurusha uko mwari kwicara gukemura ibibazo hagati yanyu urakoze cyane mbaje ikibazo cyiza iki kibazo mbajije nicyo naje nanga kuri izi social media urugo rugizwe nibanga aribwo nazaga mvuga ni ubuzima bw'urugo rwawe rugumane mu rugo kuko umusore cyangwa inkumi kureba irahita yanga urugo mugabo wanjye pra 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 mugore wanjye pra pra icyo giye ntago uruho wubaka ahubwo uratahanze urugo rwawe kandi uratwereka kuje gusebyo gutanze umugabo wawe kandi tubona ko udashobotse sibyo nk'umuntu mukuru winyura ufite gutekereza ndacenshura menye ese uyu muntu ninde nigeze kugira inkuru ntarajya ataka ndamubwira ni oke nge sinacyo namuvugaho hako icyo nzi n'uko hari icyo namukuyeho hari bimwe yanyigishije watakoze wabyumvise rero bivuze iki niba agiye waranyigishije kwita ku mugabo nge nkamwita ngo mbanye nawe nihanganye ntabwo uri bugaru ubwo nigiye uri bugaru ukamwigisha nyigisho wigishije kuko yarakunaniye uri ryatiyo risohora amazi kandi tiyozwa yego nabonye ikijerekani babitsemo amazi amazi ajya abura amara amahazi yamara iminsi ahari kibika amazi ariko amazi yasutse ni meza ariko imbere harimo urububi uko niko twigisha ibyo tutari byo tuba turi urububi ni ukuvuga rero ngo uyu muntu wowe hagati y'abashakanye ibanga ryanyu cyangwa se umuryango bibanziriza muri mwebwe mu mitima ikajya umwe akavuga ati ngiye kumubwira iki undi akavuga ati ntukimubwire nawe akavuga ati ndumva namubwira iki undi akavuga ati umutima w'undi akavuga ati ntubimubwire mukararana biganira imitima agakebuka kakureba nawe ugakebuka mureba ariko umutima bivugana no bikagira igihe bitobora bikaganira bwa mbere kabiri bikanga bikamenywa n'icyumba cyanyu bikagera igihe biva mu cyumba bikagera muri salo b'abana bo mu rugo bakabimenya hakaba bo mwe mubyereka kandi abo mutabyereka hakaba ibanga rikabaho mugatuza w'abana kutavuga hanyuma umwe rero mu bashakanye buriya iyo binavanywe iyo abashakanye babana hakagira umuri b'abana babandi bo mu rugo byavuye mu cyumba byageze muri salo babandi b'abana hari n'igihe umushyitsi uza ntabimenye kuko b'abana babitse amakuru ariko ntibayaguha ugataha iyo b'abana hagize n'uvuga bya bindi mwiga bashakanye mutesha agaciro bya bindi hagati umugabo akabatereka da umugore ati urabeshye wa undi agahinduka injajwa umunyamagambo hanyuma rero hagati y'abashakanye umwe yasohotse akamena amabanga muwamurushenye nibwo ubushenye urugo ni ukuvuga ngo ubundi urugo amakimbirane y'abashakanye bubwabo ntibakwicara bakayakemura iyo uzanye mu ndi sinzakubwira hari abantu bamenyereye mu buzima bwo gutora abagabo akavuga ngo hari umugabo wanjye reka mutore inshuti ze muregere kandi abagabo benshi ntabwo bakunda kumwarwa gukorwa n'isoni ariyo mpamvu hano reka mvuge hano kuri izi social media kenshi tubona abagabo bake baza kuvuga ibyo abagore babo ariko tubona abagore si byo ariko nigeze kuvuga iki kintu hashize iminsi mbona haje abagabo baraduka nabo ariko ubundi abagore nibo tubona baza kuvuga iyo uje ukavuga ibibi by'umugabo aha ukavuga umugabo wanjye ibi n'ibi n'ibi umugabo wanjye ntago amahira umugabo wanjye ntanyambika umugabo wanjye mu buriri buriya uzi icyo ukoze ni publicite yuvuga ngo ibi ngibi byananiye umugabo wawe hari abandi babishoboye kubahamagara ibaze karibu yego
sibyo karibu ariko nucaceka ntawe uzakwinjirira kandi baraza rube baraza pe baraza mugasoza mubitwerekera ku mugaragaro ariko baraza oya kenshi bano bagore baza kuri social media nanye nasanze ari publiste babibereyemo yego cyane rwose iba bayikora iyo mpamvu izari zo mbaraga turwanya kuko ziriho zirichingo ugasanga umwana w'umusore ntago ntakize afite cyo kubaka okay nibyo bavuga ngo ntagikwe ntagikwe ku gikwe kigomba kubaho imana ishimwe no kuvuga rero ngo umwe yasohotse akavuga undi iyo ugiye gusambana ugasambanisha uvuga ngo umugore wanjye uri kumena amabanga y'urugo cyane cyane naganiriye n'umudamu arambwira ati ariko iyo umugabaje akavuga ngo umugore wanjye ntameze neza mu buryo mutese ibintu nk'ibyo ati wagasanga umeze neza kuki nimba ibyo akubwiye atari ibindi bintu kujya atakugumaho akava agasubira ku mugore we nyine terwa n'iki ni ryarari ry'ubusambanyi umugore nawe akaza akubwira ati umugabo wanjye gutya na gore akaza mwagira ibyo murangiza agasubira ku mugabo we ye burya kesha umugabo gore we anasambana ashaka ibintu buri umugore asambana agatunga urugo arasambana cyane arasambana agahahira abana agahaha kishyura abana kambika nawe mugabo akagwaye rukarya iteka igihe cyose uzarya utatanze rasi uzamenye ko hari undi mugabo watanze rasi oya none sarube kubera iki umugore ntakazi afite yego sibyo ntacyakora ariko afite nyirarume ufite amafaranga okay none niba afite nyirarume ntakereka mbyemere ko afite anko uyu mugabo rero kugira ngo yitwe ko ari umugabo kandi agira umugisha kuko anko yahashye azafate nimero za anko abwira ati anko ndagushimiye nk'umugabo mugenzi wanjye rwose urabizi ko ndi umushomeri nta kintu nari mfite ariko wakoze uduhahira yumva uko anko avuga ntukarye utabanje kubaza ariko buriya akenshi niyo mpamvu umugabo udafite amafaranga akenshi mu rugo baravanga abameze nk'uko yanyagiwe ariko warubeye reka nkubwire umuryango mwiza ndawuzi n'umuryango mubi ndawuzi umuryango mwiza umugabo udafite amafaranga kandi umugore yakuye amafaranga ahantu hazwi arayazana uyu mugabo agacunga ibyo mu rugo akaba yanasohoka karebo ariko uzi umugabo wo mu rugo na urugo reka nivugire kuba afite ingo z'imiyenzi ntazane nanahambiranye naki ntanarebe ni n'utuntu twasenyutse ngo adusane gusa kicara akaryama akaba muri ibyo aba ni ikibazo si ikibazo ni ikibazo ati umugabo akaza ntamenye yuko afite n'urugo rw'imiyenzi nibura ngashake utu tuntu twose yakora kuko ari mu rugo nubwo umugore ari mu kazi ariko hari utuntu nibwo tugeze mu iterambere sibyo ashobora kuvuga ati reka ndebe n'abana mbiteho mbaganirize ntabwo yabura ibintu akora mu rugo sibyo kandi ntayitwa inganzwa kandi ntabe wa wundi ufite umeze nk'inyoni yagize gute yaguye mu mazi oya nk'inyoni yanyagiwe oya ahubwo kubera ko we yagize gute kubera ko yamenye ko hari undi muntu wahawe umugisha hari amahirwe we umugore afite hari amafaranga yabonye akamenye ko uyu mugore ari umufasha nayazana noneho nagahita amubwira ati rero nabonye akantu twakora hari akarima twagura hari uduhene twagura dukoze gutyo uduhene cyangwa nanjye nkagenda nkarangura amatungo cyangwa nkarangura ibibanza nkabisubiza muri wa mushinga batera imbere yego wenda hazagenda hazamo ingingo nyinshi ariko reka nitse no kuri iyi ngiyi gatoya wavuze uti turaza no kugera hariya mu mabanga y'abashakanye hari ingo nyinshi zisenywa no kuba umwe muri bo yabuze umwanya yavuze yuko ananiwe nashyize mu masare Charlene niwe yavuze ngo mujye musiga imbaraga nk'inyuma zo kwakira abagabo neza mu buriri ariko nawe ntabwo yazisize kandi uramuceka ngo wenda basanga atari icyo yazize njya tubyihorere
Kondisiyo sije se ugiyeho. Niyo sije. Nuniwari sije ugiye kuzana ubyuzanye wayinaniwe. Yibaze je wiyibaza uri. Yarabivuze ariko arageranywa na ryatiyo. Arageranywa na ryatiyo ritari mikintu se. Kuko yarabivuze ko nibyabaye. Niyo mpamvu tukihorera. Tukarengewe. Ibyo rero iyo sije iyo sije uruvuga. Nyivuge. Ugasanga wenda mubo bashakanye ntago ari hariya gusa n'umwanya usanzwe kuganira kw'abashakanye muri rwa rufunguzo rw'insinzi nge nashizemo kuganira kwikemura ibibazo hagati yanyu ni ikiganiro nzakora ariko nimara kuba mari ntago nzagikora ariko n'ubu Albert yego icyo ngicyo ntanubwo akihutirwa yego ahubwo ubu kiganiro ugomba gukora nuguhera muri fondasiyo yego iyo urugo rutangira rutangira ntago rutangira hariya nakubwiye yego buri hariya hariya nagaraho rutangirira kuko hariya mu rubyiruko uyu munsi dufite ruhera hariya yego ariho nakubwiye bahera muri hoteli mu magato babasubiye bagahera hariya ariko bagera muri rwa rugo muri wa mushinga nyirizina ha handi wa mugabo wa undagiye kwitwa papa undakitwa mama bikabananira yego aho rero twebwe tuba tuharetse ukora nta muswa waho yego Imamu uzi ko ari umuswa nuko ari uwigeze gura nk'umuhanga nibyo nabyo ni ikibazo sibyo ahubwo turebe bitangira ese uru rugo rwatangiye rute ese iki kinyoma kiri muri fiancée ni iki ese uru rugo tugezemo ntitubwizanye uko ni iki erega buri urugo rusenywa n'imibyisha ukugera mu rugo ukigereka kaguruka kandi nka Adam ntibindeba nakubwiye ngo menya ese uyu mugabo ago musora gutereta niki wamubonyeho uzihanganira yego kintege nkeze kuki ugeze mu rugo ugahita ubona ko utagishobora kukihanganira kandi akurambagiza warakibonye ese niki kije kuri uyu mugore umukobwa urumurambagije nibyo natanze urugero akora makeup ukabugije mu rugo ukayimukuraho kandi utaramuteguje wanze wowe ubwawe gusohora umutungo wawe wimukore kandi hariya warabikundaga birashobora ko yikoreraga biranashobora ko anayamuhaga kandi akazi wakoraga ari kugikora kucyo utayimuha none iki kinyoma cinjiye mu rugo rero nicyo niyo mungu izamunga kumva ko udashobora kuzuba ndarushyendana niwe nta mwanya mfite niwe mu kazi kesha nkuganire undi yicaye akwiteguye ko ari ibintu mugiye kuganira kuko banza umenye ko wagiye mu kazi hari ibyo wahuye nabyo ariko ibyo wiriwemo byikwambura imbaraga z'urugo rwawe niba wasigaye mu rugo witakaza kumva yuko uyu nawe wiriwe hanze nawe atananiwe kandi ntiwumve ko uyu muntu wiriwe mu rugo ntacyo yakoze buriya ashobora guhura n'ibintu by'abakozi by'abakomanze abaje baza gusaba umutekano bavuza bishyuza nabi ko nabyo bajya baza ibyo byose akene wowe abibwira nuwishinga rero amadosiye wirirwanye ntumutega amatwe arundi uzamutega amatwe kandi abare wugize gute ubwisenye niba utasaa 10 n'imwe teganye isaha imwe uri bwicare muri saro uteganye n'indi saha uri bwicare n'umugore wawe ubundi muryama uruhuka ariko ibyo umwese arikunda ndananiwe ndanamubiranye ndumarushye undi nawe nanjye ndumva nuba bose bakagira ngo umupolisi n'umuntu kuki uruha mu rugo wagera kundi ukaba utamubuzi ni rwa rukundo ruba rwamaze gucuya ruba rwamaze gucogora gucuya kandi rucuye rucogoreye hehe rucogore kuri kwa kutavugisha ukuri kuko ukeneye kumbwira intege nke zanjye nanjye nkakubwira izawe ukababarira ariko iyo ucecetse wawikunze kuko nujya kwikemurira hariya izo mbaraga ukazibona n'uyu nawe azashaka abona imbaraga biba ari ikibazo hagati yabo rero bahabuze kumvikana ho guharirana niyo mpamvu tujya kubona tukabona hanze buriya nsanze banarwana nta n'uwo nakemo nahita mwari mpamagara abapolisi mugore n'umugabo barwana barwana eh ntago ngiye nabajya amagaza rekareka bafatanye nyuma bakwiyunga bakamagurukira kuba mwe mufite ibikomere by'ukuntu mwabitambitsemo imbere cyane kubera icyo kugira ngo mwicane nahita mpamagara mutwara sibo ngahamagara w'umutekano
namugari muze mukemure kuko bigiye mu mategeko ariko gyewe sinaza ako mwaracururukanye nazaza nkababwira no kubundi mwapfaga iki urundi rufunguzo kubashakanye nkuruhe urufunguzo rwo kubashakanye rundi n'urwo kubabarirana urufunguzo rw'insinzi mubasha eh kubabarirana eh yumbabariye wa witeganyiriza kuko nawe jo urwo rufunguzo uzarufata yego kubabarira kubabarira abantu batagira ingesero yo bagira ingeso yo kutababarira kubabarira reka mwoma ariko reka ntandukanye kubabara no kubabarirana bigira ibintu bibiri bitandukanye kubabarira na kubabarira wowe kubabarirana ni ukuba kuko abashakanye barababarirana na ni njye nawe kubabarira ni wowe gusa kukubabarirana ni njye nawe njye nawe nitubabarirana tubana nuba ngo nijye bigirira umumaro nawe bikakugira umumaro abashakanye mwige kubabarirana wumve ko icyo mugenzo yakoze nawe wagikora kandi wishyire mu mwanya we uvuga uti uyu munsi nijye nawe reshumiwe kandi byashoboka byafashe intera amaze guhura n'abagabo barenga nka batanu bamwe bati ngiye umugore wanjye anyise imwe inshuro irenze imwe yego ariko buriya Albert nigeze nkura n'abagabo barabakozi b'Imana of course ko nibo nkorana nabo bari abagabo bageze kuri bane yego harimo umugabo umwe w'umu bishop ukuzemo ariko umugabo umwe abwira abandi ko umugore wari mubi umugore wanjye ni mubi umugore wanjye avuga ibintu byinshi byari byo kumena amabanga y'urugo twakunda aba pastor bari muri seminari bashoje bicaye aravuga baravuga uko nari nicaye kuri tebo yanjye baraza baranyegera ari abagabo noneho ariko mu bishop nkaba ndamukunda akugira amagambo meza cyane y'ubwenge noneho umwe arakiri muto kiri muto nari mu myaka nka 38 irindwi gutyo noneho avuga uburyo umugore we yamubere mubi umugore we amaze rwose n'umwaka batanararana ariko babanye nta muntu ubizi havamo abo bandi batatu babiri bamushyigikira ko babizi ko umugore ari mubi ko ari mubi pe barabibyemeza ati ntako tutagize twarabaganirije twarabunze byaranze umugore ni mubi uwo musaza aravuga ati ariko se sha ati koko umugore aba mubi bo utabaye mubi undi ati nuko akaba n'umugabo uzi kuvuga neza uvuga imitwe abantu bahakurya ngo mutara avuga neza ati rwose kandi umurebye koko ni umugabo mwiza ubona avuga make ibiryo meza nyine uzi kubyinirira abagenzi be bati rwose pe uyu mugabo ntacyoze kuri uwo mugore ati kandi acecetse kubi ndabumva nawe ndabubwira nti ntese ubu wazana umugore ntabwo avuga ibibi ndabubwira nti njye sinjya nemera kuko niko nteye kandi sinjya nemera uruhande rumwe ndabubwira nti buriya ni nshobora kuba n'umugore nawe afite ikibazo cyatumye afata uwo mwanzuro abandi barambwira ati reka ndabubwira nti reka rero tuganire njye ni mumuze nawe mpe nimero nzigira inshuti kuri we nubwo tutaziranye ako nzavuga ko n'umupasiteri tuganire njyewe hari itsinda ry'abamapasiteri nzamushyiramo tugahurira ati umugabo ati rwose akira hari igihe umuntu aba yumva ati nta kintu turangije umugore ndamuhamagara turagana tumara iminsi byantwaye amezi abiri kugira ngo mbishutiye ndangije ndamugana ndamubwira nti njyewe impamvu nshaka ko nashatse kutumenyana ni ikibazo numvise kandi ku mugabo kubera ko nkunda kwigisha inyigisho z'abashakanye yarambwiye ati umugore wanjye wazamubwiye gutya na gutya na gutya ndamubwira se birashoboka ko umugore umupasiteri yakora gutya ku buryo yataryama n'umugabo mu buri bikamera gutya na gutya ntabwo nabyemera bitewe n'inyigisho tuba twigishwa arangije umugore aranganiriza dore ikintu yambwiye arambwira ati ngiye umugabo wanjye niwe mugabo nzi twarambanyije nye twabwirizanyaga ubutumwa turi abakobwa n'abasore iyo mu mutara tuvuga ubutumwa ahantu hose
ati aransaba arankwa nzari we mugabo nzi turabana ndishimye atarambyinira ambwira amagambo meza ndanezerwa numva niwe atariko natangajwe ko nyuma y'ameza ane tubanye namufata hejuru y'umukozi wo mu rugo kandi ibyo ambwira mu buriri nibyo ariho amubwira ati muri gihe rero mpita mbona ko nibyo yambwiraga n'ubundi n'ibinyoma nagarije mugore mwiza ntabwegeye mugore wa mbere ntabwegeye mugore urutabande ati nafatiye umugabo hejuru y'umukozi ibyo ambwira ari byo abwira umukozi urukumva umugabo rero urukumva amaze kubimbwira gutyo urumva nk'umugore umugabo ari umugabo we wa mbere bibiri atubwira ngo riruboroga wa mwari ngo nkubuze umugabo mu bukumibwe ngo nawe mugabo uriri urirengo nkubuze umugore wo mu busore bwe ikibazo rero batarira nuko ntabagore mu busore bwabagigira ndangije mpamagara wa mu bishop ntamubwira ni yarambwira ni kandi ndumva ngiye kubigeraho ndamuhamagara ndamubwira ni ngiye ndashaka uzanteranyize ba bantu nkubwira ikintu umugore yambwiye ati mwana wanjye ati nibyo ni kandi ndumva nshaka kukivuga uhari ko ni inyangamugayo ndabaraza tuvura ahantu umugabo ni inyangamugayo uwo mu bishop ni inyangamugayo umusaza nahamagaye yego nangeze ko twari bangaye abandi bavuga ko umugabo ari we mwiza umugore ari mubi na bishop wabazaga ati si ibintu birashoboka urumva ni abagabo batatu abagabo babiri bahamyaga wa mugabo yari yaragishije inama yarageje ibibazo bye bya bindi wambwiraga byo gusohora amabanga yawe yashaka kubakemura ibibazo bishop twicaranye ndamubwira ndabwira ni njye umugore yambwiye gutya na gutya umugabo yubiko mutwe bishop arambwira ati warabikoze ngwino aturimbwa ahubwo niryo jambo yamusubiye ni umusaza uvuga neza aturimbwa bagenzi be isoni zirabakora ati se kutari waratubwiye ibi biramurenga ambwira ati rero ati se ati we ati nari naramusabye imbabazi ati nzi ko byarangiye byararangiye ariko bigaruka ari igikomere kuko ntiwamuhaye umwanya wo kwicara kuko wagumyaga n'ubundi mujya mu ivugabutumwa ati ku buryo yamaraga igihe ajya mu ivugabutumwa ati nangahita nimaje na ko ibyo n'ubundi ibyo naboneye mu rugo rwanjye aho ntari biribona ingese ziza mu rufunguzo umugore yabatekereje nabi se nimba uri ku mukozi wo mu rugo icyizere uzaba umuhaye cy'uko uzava mu rugo ukitwara neza ni ikihe rero ni za ngese ziza ku rwa rufunguzo bigatuma urufunguzo rutagifungura intsinzi ikabura nyuma rero tubyaje kurangira neza ndashima Imana ko uyu munsi bimeze neza kuko byabaye ngombwa ko uwo mudamu aza umugabo asaba imbabazi neza ku mugaragaro imbere yabo byo barongera babana neza nta kibazo cyane buriya ibintu byose bifite imvano ni uko umuntu aguhisha naganiriye n'umugabo nyine umugore n'umugabo niyo mpamvu buriya Robert niyo mpamvu nabwiye ngo nubona umugore n'umugabo barwana uzace wigende naganiriye n'umugabo abanye n'umugore w'imyaka ibiri hanyuma rero ariko baje gutandukana umugabo ndamubatesa bimeze bite ibintu nk'ibyo ukumva hari umuntu ukurikira ibiganiro byacu akaba atatanga ikiganiro biteye n'akazi akora ariko akakuganiriza akakubwira ati ngiye nuko bimeze yego ndabwira ntese byagenze bite n'abataza kuri kamera Robert nibo benshi ariko baba bahishiriye ibyabo arambwira ati nashakanye n'umugore none tumanye imyaka ibiri atari ku mwaka wa mbere wowe warashize tumaze kubyara umwana umwe ati undi mwaka twamaranye mu rugo ati ntabwo twaryamanaga nk'umugabo n'umugore ndabwira ntese byatewe n'iki ati hajemo ibintu nyine ngo binini ngo hazamo ngo undi we ngo ibiki bwagendeye kuri ya moko yanyu y'abanyarwanda nyoko yacu ndamubwira ntese amwe yari ayanyu nako ubu ntabwo akiri ayanyu ngewe nakore deliverance na ndi deliver yego ndi umwana w'ubwoko bw'ubwami bw'ijuru yego ndamubwira ntese mwafiyansanyije imyaka ingahe arambwira ngo ni itatu ese urukundo rugira ubwoko ndabwira ati ubwo katakubonye mo mufiyansanyije amezi atatu imyaka itatu mukanabanda indi ibiri ndamubwira wa mugabo we ntabwo ari cyo noneho nje gupereza amakuru nsanga wa mugabo kuko hari uwo mugabo yampaye nimero z'umuntu nzavugisha uwo muntu niwe wanyibwiye arambwira ati ariko umugabo umara kubona umugore agiye hashize umunsi umwe
akagurisha imyaka yose iri mu rugo ibishyimbo mashaza ibigori byose akagurisha tono ni umugabo ndavuganira wowe muri muntu ariko kukubwira nyina kubwira uruhande rwe rwiza nta kubwira byose ariko kimwe muri ibyo ngibyo cyo nanjye mbona kurusha ibindi no kwiga gukemura amakimbirane hagati yanyu kwiga kwikemura ibibazo kwiga gukemura ibibazo urabona nk'ubu Albert mwagiye mujya muri amazi igihe abazasaga z'abashakanye mukaba mwagiye bugesera mwagiye he mwagiye mwese harahose mukahajya hari n'inkuru mwigeze gukora mwe muyikoresha kamera ukajya ku mugabo mukajya no ku mugore nge rero nyikoresha telefone niyihe nayo mvuga nanjye nyikoresha telefone noneho umuntu arambwira maze kumbwira noneho mba ngombwa ko nshyirye mbaza umugore mbaza n'umugabo njya no mu buyobozi bwabo urumva bamaze kumbwira nza gusanga umuyobozi w'umurenge wa arambwiza uko arambwira ati ntabwo ikibazo ari iki ntibakivuga barapfa iki sibyo sanga barapfa ikintu umwe ashaka kwikubira ko ari cyakabaye kuba icyabo cyose wabyumvise bivuga ngo nubwo waza ukafata gi nakugira ibi by'umugabo wajya ku mugabo azagura ibi byanjye ko nimubicaranye nubwo tuzame buriya Albert uzajya ukora inkuru unayisoze wabyumvise uyisoze uzasoza bageze avuga ati nubona umuntu avuga ngo ageze injaga uza kuri kamera uzamubwire ko hari ikintu bahisha aho ngaho niyo mpamvu agate bashakanye baba bafite utuntu twabo turaho tutamenya niyo mpamvu no mu mategeko bavuga ngo mwanze mugende mwiyunge cyane mwanze mwiyunge rero baba bafite ibintu byabo bapfa mwese abafite utwenda bafite none se nkuko tujya jambo twahereye ko koko umuntu uyobora utegeka yaba afite urugo yubatse yarangiza agagurisha ibyo mu rugo amashanza akagira iki ibi ngibi ni nko kubona umugore mutandukanya aka kanya ugahita urongora undi bivuga ngo wari usanzwe hari undi urekereje ntabwo ushobora kumbwira ngo uvuye ku mugabo aka kanya uhise ubona ujya ku wundi mutari musanganywe ubundi urugo rurasenyuka ni ugutatabuka hagati y'abashakanye baratatabuka gutatabuka rero kuzashingira no kubana mwabyaranye uyu mwana aravirirana n'undi avirirana mwamutabuye mwatwara uruhu n'inyama bibavirirana bivuga niba ubwawe ugiye uvirirana reka nemere ko ntandukanye n'umugabo anteye igikomere cy'urukundo izi mbaraga zitumye nshaka aka kanya nzikuye niba ntari nuvuga ngo ni ibintu abantu baba barishyizemo barangiza bagatangira utanya uvuga ngo njye nkanjye nkunda kwita ngo urye sinkunda ibishyimbo niba se ko ndabirya ariko simbikunda kandi kutabikunda nibyo nishyizemo biriya nta ndwara bintera hari igihe ushobora kubana n'uwo mwashakanye umeze nk'uko ndya ibishyimbo ko nishyizemo ko ari bibi iyo ushyizemo ko uyu muntu ari mubi wishyizemo ko ibi n'ibi nta cyiza muratandukana ugenda utandukana ukajya hariya uyu rero nawe azame niyo mpamvu abantu baguje ibikomere byo gusenya rimwe ugasenya kabiri ugasenya gatatu ku bwa kane ukavumirya kuko ufite igisebe cy'uko bazavuga niyo mpamvu ikikwereka umuntu wavuye mu rugo akomeretse kandi yarakunze urugo rwe ntahita ashaka ni nko gupfakara biragoye guhita upfusha uwo mwashakanye ngo uhite ushaka kuko urupfu rwa wa muntu rwa rukundo rwa wa muntu ruba rukikurimo rero abantu barabeshya mwashakanye kubera ibintu birashize nicyo wari bwa bwiza mukurikiyeho buragiye bwa butunze mukurikiye buragiye mwihisemo kurusenya ntabwo mvuze ko gusenya bitarimo birahari ariko rimwe na rimwe tugenze tuhasanga ari utuntu runaka tw'amafuti kuko buriya hari ibintu bikomeye bishobora gusenyurwa kuba umuntu atabyaye kwihangana bikakunanira yego sibyo kuvuga uti wenda ari igihe ushobora kuba ukunda abantu ariko kuvuga uti ndihanganye reka nsenye njye gushaka abantu ariko niba uyu muntu utabyara bo bihangananye bakundanye mwebwe mubyara buri munsi nk'uru kwavu kuki unaniwe dufite amafamiye se yabyaye bamaze imyaka 28 barihanganye si igishakwe ariko wowe urya ukanywa
ngo ntibyagenze gutya ngo ntiyancuritsiye aha ngo ntiyanzanira urabo ibyo bikaba ikibazo ngo ntiyansohokanye ngo najyanye mu makeup mu murengwe urundi ikindi kigeragezo cya kabiri uburwayi budakira ugatunga umugore wawe warwaye diyabete diyabete yaramukubise kandi ukagumya ukamukunda ukabana nawe ntimutandukane kandi ukamukunda ukamuha ukamugura imbuto diyabete irakwica ikajegeza umubiri wawe nk'umute niyo wajya no hirya gato kwikemura akabazo ntubimwereka ntunabisakuza uhakeya wa mugore wawe si ikigeragezo cyane ko ufite umugabo urwaye diyabete dore kwigeze ku bagabo isya itanzitse igakata ikangiza ariko avuga ati nubwo mutunze ni umugabo mu rugo mugasohokana mugenda kandi imyaka ikuta 20-40 ibyo muvuga muri bitabaho kandi bakundanye kandi nta musuzugure hari umuntu wari ukumbira mu makuru sinibuka neza ariko umwira uburyo mu ntara y'amajyepfo hari umugabo ngo yacaganye umugore we cyane umugore aravuga ati aho kugera ngo nguhombe nanjye reka nkwemeze naramurogesha mugira akamuga ubu basigaye mutwara mu igare avuga ati ariko aho kugera mbone wagiye kubikora tuzajya wicara aho kugira ngo ujye kubikora n'akamuga aho nawe yakoze icyaha nicyo aracyo ni icyaha none ubujyo kibarwa mu burozi ari n'uwo nzize pyu zarukira we yaramutizaga yamutizaga gute yabaga ari mu rugo nta kibazo yasohoka akagenda akabisigarana akagenda ari empty nyine rero muruze ko asiga ubugabo yabusigagaho kuko yari yananiranye nawe aha kurya hari bikira ubundi muri ngoma ngira ngo ariko si byo nabyo ni icyaha ni ukuroga twige ku bantu rero wenda abadukurikira ashobora kuvuga bati mushatse kuvuga ko twebwe bimeze gutya ariko turiho turarebera hamwe urufunguzo rw'iki rw'insinzi mu bashaka mu bushako nta n'umwe tukomerekeje ubwo turarebera hamwe nta rwo tubwe ngo baka nka runaka ubwo turiho turafasha ahubwo rero hari ikintu mba numva nkeneye cyaba abantu bagize ikibazo cya divorce bagiranye amakimbirane mu ngo zabo bari bakwiye kuza kwigisha inyigisho zo kwihangana no kwigisha urubyiruko no kwigisha gukomera no gukura no kwereka no kuvuga ngo wenda wageze no kwivuga mu mashahe negize gutangira kubyigishaho kandi arabikora ajya abikora nuko agirya akavangirwa akagiramo ibindi bindi ariko iyo yigisha nta kibazo kuba yaza akigisha urubyiruko kuvuga ngo ntimugakore ikosa itondera uwo mugiye kubana uzizi kuni yari topic nziza kuri abana bawe itondera umuntu mugiye kubana itondera umuntu ugiye kwinjiza mu rushako kuruta kuza kuroha abantu babwira urukundo mugiye ujye umutera imitoma umupfukamire muhururabo kandi wararutanze bikanga ahubwo mubwire amakosa bagomba kwirinda aba bakobwa birinde aba abahungu birinde izi nizo nyigisho bakagombye kwigisha hanyuma undi nawe ukubitirwa mu kirwihanganiyemo nawe aza avuga gukomera aze yigishe gukomera aze ugiye gute nabo batse neza ariko nibafata abo bagafata iki gice n'abashaka nabo bakafata ikindi n'abandi bagafata ikindi bizakora hari ikiganiro Revera Dr. Ntwari Rutayisire yigishije kubagabo aragikunze arubera ni muhuru uzamubwire irangisha ikomeze yego kuko ni n'ikintu akenshi tujya twigisha abakobwa bagiye gushaka tukabigisha uko bazita ku bagabo ariko akandakakubwiye uza akamwira kandi uzantumikira ndabizi tubona abakobwa tubigisha bagiye gushaka ari naho bavuga ngo babigisha inyisho zitari nziza hanyuma duke no kubona abasore nabo bagiye gushaka bigishwe kubaha umugore uko umugabo yitwara uko azatandukana n'inshuti uko agomba kugenda iki kintu n'ucyakimumbwirira azakibwira abana bagabo bakora ibiterane by'abashakanye ba Desire ba bantuza basenga abo bose izi nyigisho
bazazigisha kuko yigishije kubagabo yigisha ku ntege nke z'abagabo niyigisha ku ntege nke z'abagabo kuko abagore benshi babashinja ko twebwe iyo ugiye kubwiriza ahantu mu rusengero barakubwira ngo twigishiriza abagore barasuzugura yubaha ariko dukeneye batwigishiriza abagabo nabo uko baha agaciro umugore ese umugore abwirwa ati umugore ni nyampinga ni mutima w'urugo ese uyu mugore uramuganiriza iki nabo bige kuganiza wa mugore kuko ko utaganiza umugore wawe kuki bazi kujya kuganiza hanze yego kuki abo hanze bababwira neza ibaze babwire n'abagore n'abagore bo mu rusengero neza kuko twe tuje turigisha nintangira kwigisha abagabo uko babwira abagore bazanyitira indi zina ariko reka njyewe mparirwe duhugura abagore reka twige kwihangana twige no kuganduka duce bugufi tube ba mutima w'urugo ariko Pastor Butayisire nawe azatuganirize ku nshinga y'abagabo hanyuma nituza turi amakupure umwe azavuga intege nke z'umugabo ndavuga intege nke z'umugore kugira ngo dukore umuryango yego Pastor reka ducumbikira aha ikiganiro cyo nakagaruka tuzagira ibiganiro byinshi kuri iyi ngingo reka mbashimire umwanya mwaduhaye kandi nshimire n'abakurikiye kino kiganiro akoze cyane reka nanjye ndakwifuriza ishya n'ihirwe muri kiganiro ndabizi ko abantu benshi mukunda byacitse ariko nukurikira episode ugakurikira n'ikindi uzakurikizaho cy'abandi bakoze imana nzi ko ari cyo muzunguka nimucyunguka kizagufasha mu rugo rwawe kandi kizafasha n'abana bawe we kugendera kuvuga ngo uravuga kuhaze ngo uravuga ko ahubwo turi hano kugira ngo twubake kandi ahubwo twigisha ijambo ry'imana ko twaritsinze ahubwo turyigisha kuko tugishoboye kuryizereramo iyo turyizeyemo twemera ko ibintu byose bishoboka rero mureke tuvuge dukande ikibyimba nyiramya ivemo kimeneke ariko niba uyu munsi urakwinubira urugo biragoye ko nzabyara wazarwishimira biragoye ko uzarwishimira nifasha nanjye ngufasha murakoze cyane.